Urumva? Abajita ugize abagore nk'abantu wahita wipfira. Njyewe mu bintu ninya mu buzima bwanjye, Abagore. ninya sida pe. Njyewe kugira Ako buriya Nzovu ntabwo urwaye. Nzovu Ntabwo urwaye. Nzovu. Abasidi bansimagize. Turagupima, Nzovu. Aravuze ngo ngaho sida iri, ngo ntago ajya ahageza. None sida ibiri hehe? Ibiri mu mutwe cyangwa Bakaba bagiye kumpima. Reba. Have. Baza jitafu, baza jitafu. Mana, umbabarire, Mana yanjye, umbabarire, umbabarire sange ndi muzima, kuko ndamutse nsanze naranduye. Iyo harimo kamwe ntabwo uba urwaye. Tubiri ubundi. Iyo harimo tubiri uba urwaye se. Hagati ya jitafu na Nzovu. Turaje turebe urwaye. Uratubivuga neza. Jitafu we urapfuye. Zana ariko tugire. Tega niyo sinjya. Delphina, Delphina we ndapfuye we. Delphina, mama Queen we, mama Queen we ndapfuye we. Mama Queen ari Mageragere, wanyanduje sida. Jitafu ndetse nigurikese ya nose nsana rwese. Njye ninsanga naranduye yabababababababo. Reka turebe ko Nzovu hariya inzovu hari igiye gushya. Reka turebe inzovu. Ntayo ukoresha, Njyewe uvuze ko ushokera. ngiye kujya nabyemeye, ngenda mu rusengero njyanamo Prudence. Mana yanjye, sida Nashobora naba narayikuye mu mbabarira. biti. Ndamutse Mbabarira. nsanze naranduye pasi, iyi sida ntabwo nakwemera ko nayikuye mu mibonano mpuzabitsina. Naba narayikuye Reka muri no resitora. kureba. Nzovu urahiye, Mana we. Urabeshya. Ayiwa data we, Nzovu irahiye we. Ntabwo mwegera. Twari tubiri, Nzovu. Koshya ni iki? Ni akangaka n'akasi. Tubigire ibanga. Shama urabuta buri kubikodinga. We Ntabwo nanduye, genda. Ibi bintu Aho sida iba ntahageza. Mana we, Mana. Yesu we. Inzovu yari Iyo Mana dusenga irakomeye, niyo Mana itabura guseruka. Inzovu we, pip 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 pip. Hi guys, mumeze mute? Turabasuhuje cyane. Twagarutse kuri YouTube channel yacu Arton TV Show. Twagarutse nanone, ni ubwa kabiri, harya si ubwa kabiri turi kumwe twese? Ye, ni ubwa kabiri Ni turi ubwa kumwe. kabiri, ariko Nzovu twari Ya ntabwo twarabuze. nibuka, ntabwo mbibuka. Ariko ahantu Inzovu iri na Gitafu na n'umunyamakuru wacu Pasi haracyakagurumana. Ni ukuvuga mufite ubwoba ko mu kanya ahantu hagiye gushya hakagurumana. None n'abazareba kino kiganiro nabo bazatutubikana Jitafu. Ya. Polisi izimya ko mugiye kwinaniza cyane. Kwinaniza. Izaza izimya ibyahiye, polisi izimya. Izimye n'abantu. Izimye n'abantu. Ni ukuvuga ngo Ntabwo twatwitse hose, izimye. Ikibazo ni uko umuriro wacu utajya uzima. Ahubwo wa mugani Nzovu bivuze neza ati ko polisi mugiye kwinaniza, kuko wa mugani nabyo ibintu avuze ni ukuri. Urumva nyine polisi ifite akazi kenshi cyane gakomeye: kuzimya abantu, kuzimya ibyahiye, abantu n'ibintu, abatwara, abirukanse, yewe bana we. Amazu y'ubucuruzi. Yego. Akagurumana. Nayo agashya akababuka. Abo tubagira inama, mwabacuruzi mwe mwakwinze ibintu, niba mufite izo note zigashya, ibyo bintu bitwika izo note mwaretse koko, aho kugira ngo muzishye mwazifashishe abakene. Inote se? Ariko wa mugani hari umuntu ukira no bikanamurenga, bikagiraho amafaranga azashya we. Njye mba nibaza urwo rwego umuntu aba agezeho kugira ngo amafaranga abe menshi, aramuke, arenge imbibi, arenge umubariro no kubarika n'iki, narangiza ajye gushya. Ajya gushya amafaranga se? Ariko Nzovu, nk'ubu uramutse ufite nka miliyoni 5 mu nzu ugasanga zahiye? Iga we, ntazitunga. Ntabwo nakwiyahura, ariko leta mba umusazi. None se Nzovu, ubu ngewe ejo bundi banyweye telefone y'150,000 Ese nari nahawe. Bakubye gute Ni telefone? ukuri Ya kw'Imana telefone bya barayizi. Wa munsi badushyiramo cya kiboro filime, telefone nari ifite niyo mfite ubu birahabanye. Ariko iki njye bakinkuse gitafune, banza kukimukuta bwa mbere, aratabaza ngo: "Nzovu we," ngo: "Nzovu yakamwana," ngo: Umuriro! Umuriro! Uba ubona umuriro ugiye gushya. Ese ni icyo babakubise? Ni cya kintu bambika mu maso. Cya kindi cy'undi babambitse. Warabibonye nawe? Narabibonye. Mbura abana banjye, nakubise umutwe hasi, turakurara abana, mfite abana Ngewe si ukukubeshya, akazi karagura Pasi. Nakubise umutwe hasi. Nzakina izindi role, ariko iriya role ntabwo nsonge narayikarabye. Ese byari ibyanya byo wabonaga ugiye kugura? Nagize ngo nibyo uri Wowe, ndose inzovu ngiye yarandi, turi imbere ya kamera, nanjye ndahari, uri umunyamakuru. Ibyo bintu byarabaye byanyabyo. None njye ndaripfiriye, ndapfa, napfuye amasaha agera muri 6. Naratangiye bankubita akantu koroshye. Umutipe yaje kundya, nkubita akajya yagwa hasi, ngira ngo niko bihora. None inzovu iraza, nako intare iraza. Ubu ubona No, no. Pasi ukuntu Kijya bigenda. kurya, none nayonze gatoya. Nanjye ndiyemera, none mpagara ku ntebe nk'uko avuga ngo nzovu mpagaze kuri ntebe, kandi kwereka ibintu byambaye imbere y'Imana. Noneho uwo mutipe yapanze umusozi ugiye kungwira, wagiye kungwira, ndawukata, mpita nkubita umutwe hasi, Pasire birimo mpita kuba njya mu reba rado, reba hahiye, hahiye, ndebera we, ndebera, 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 harahiye, ni ukuri kw'Imana, kandi maze kubatizwa, ariko ndebere ayiwe. Ako se? Uwo nzovu, Icara dukomeze noneho nkubwire ibintu. Iyindi story rero, urabizi ko Gitafu amaze kubatizwa? Agana muri pisine, ntabwo yabatijwe. Yabatijwe pe. Yabatijwe muri aya mazina, cece, yabatijwe muri aya mazina. Amazina yose nayamenya ko nabonye abatizwa, twanariye, twananyweye. Isa naho Ahubwo kwanga. n'igitangaje, ntago pasiteri yigeze anyita izina ya, ariko bari banyise Ni niyo masengesho ya, ni ukuvuga ngo ni niyo. Niyo masengesho. Reka tumenye ko yabatijwe, turirimbire indirimbo y'umubatizo. Indirimbo. Indirimbo byarabyihanganira bati nabambwe, nabambwe, na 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 na, iraje ibigenze neza we. Iraje ibigenze neza. Ayiwe, ngo iraje ibigenze neza we. Iraje ibigenze neza. Ayiwe, ngo ihindura ibyaje guhinduka, bihindura ibyanze guhinduka. Ubundi babyina gutya, bakubita gutya, bakubita, bakubita, yego, waya, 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 waya. Oya, buriya mukaro. Ongera utere indirimbo, we ntabwo uzi kwiga. Iraje ibigenze Genze neza, iraje ibige, ayiwe, ngo iraje ibigenze neza. Iraje ibigenze Genze neza. Ariko najyaga numva barimo barabwiriza, ukumva umugore agiye akavuza akaruru ngo jye. Nta nakuvuza induru. Buriya umukobwa aribyo bita impundu. Avuza impundu yambaye ikariso. Oya, ahubwo kera ngo nta mukobwa wajyaga avuza impundu yambaye ikariso, ahubwo nibazaga impamvu batajyaga bambara amakariso. Burundu ubwo si harimo n'uburaya, agiye kuvuza induru, agiye gukura njyewe mbariya sinjya bya bintu nyine. Kera imico ya kera, pasi yagiye ibaho. Mwebwe mushimira Imana kuba muriho kino gihe cyacu turiho. Nagize Ariko ngo wari uriho ntabwo n'abakera. nari ndi icyo gihe, ariko nanjye nagiye mbisoma mu bitabo, nkabireba no mu mafilimi no ku mashusho medias, urumva? Ariko hari uduco twa kera twagiye tubaho, twagiye ducika, tugomba gushimira Imana. None se umuntu yavuzaga impundu, wavuze atambaye ikariso, Iyo umuntu nawe aravuga ngo umuntu yavuzaga Reka impundu mbisobanure. yambaye ikariso gusa, ubwo urumva? Mu Kinyarwanda, tubwe n'abadukurikirana, nibyo bavuga ngo umuco w'Ikinyarwanda ntugacike. Umuntu kera, abagabo bakubitaga Yagiye ku kujya Nyabugogo. Abagore ibyo bita impundu, nta muntu wavuzaga impundu yambaye ikariso. Byose. Nta muntu wavuzaga impundu yambaye ikariso. Wisubiyeho. Uko ashaka. Ese Jita, ko wabatijwe ukaba ucyambaye iherena? Ah, iherena nabatijwe, kubatizwa Ko kwa yabatijwe? Ni ukuri yabatijwe. Iyo wabatijwe se ndishiteho ntuntumire ngo ninywere ku Njyewe musore. na pasiteri yabimbwiye ati nta nshuti ugira, naguhamagaye inshuro zingahe, Nzovu, tuganire? Naguhamagaye inshuro zingahe? Bura ni Ivete. Kamenye kure. Ariko bura Inzovu wazamene nimero ya Ivete, nkajya musengera. Nanjye yankata. Kandi cyagiye Nawe yagukatiye? Yankate ko ya Delphine. Ngaho. Delphine se yakoze iki none? Ariko buriya kuzi Byagenze ko bite? Inzovu chérie, nguyu nguyu Inzovu ni inshuti yanjye pe. Buriya ni umwe mu bantu b'abakomediye twuzuzanya pe. Niwe muntu wenyine watinyutse kugera mu nzu ya Gitafu, ari we muntu wa mbere, nta n'umunyamakuru wundi wari watinyutse kugera mu nzu yanjye. Ariko Inzovu buri kuzi ko ifite abagore benshi. Abagore benshi kandi yabiretse. None se harimo Yabivuyemo. harimo ba Ivete, ba Nyiramenyo, Delphine. bariya ba Ese Delphine, abo ngabo. Noneho ejo bundi nabonye akavideo uri gusomana na Nyiramenyo. Na Nyiramenyo, nanjye niyo mpamvu mbivuze. Abibonye. Ariko somanye n'umufite amenyo nka Sabyinyo, ikirunga, umunwa atawurya. Kandi Nyiramenyo mwarasomanye. Ntabwo namusomye. Nyikwereke video. Njye nanjye Nyikwereke. Nzovu, nanjye mfite Nyikwereke. smartphone, nabyiboneye n'amaso yanjye. Ndayikwereka kuko nanjye ndayifite, Amusoma bya nyabyo. narayifashe. Ahubwo yaramusomye ari Soma na romantique. Nyiramenyo. Noneho kugira byemere, Avuga pasi ngo chérie. yamusomye ari romantique. Inzovu noneho yagiye iramusoma, iragenda Irasinzira. Ego, iherayo. Ego ko mana, kubona Inzovu yasomanye rwose. Nyiramenyo sha. Uritirana, uzi umuntu wasomye nyakwigendera uriya mugufiya Noza. Rwamagana. Wa wundi bamwitaga ndera, wa wundi wapfuye ejo bundi. Gogo Ubwo ya. nasomye ko Na Nyiramenyo ariko waramusomye. Na Nyiramenyo amakuru Jamais, arahari. jamais. Ntabwo ari jamais, ahubwo avuga ngo awi. Ntabwo jamais yaba jamais. Ntabwo nasomye abantu bafite amenyo Nzovu, asumba aya. igihano kira nindamuka nkweretse video Iyo uri foto gusomana urimo na uramusoma, Nyiramenyo, urabigenza turaguhereza gute? umunyu wurigate mpaka ushize. Ni ibiro 3 by'umunyu, ahubwo umunyu se wa makarobo Umunyu. ni ikiro. Ndagotoye amazi ya pisine Yose uyamarira akamye. Nzovu, turayava mu kirahuri uyagotome. Cyangwa reka tutamuha igihano cyo kunywa mu karu nyinshi. Uretse kirimo akavarime ntaribi. Iyi gashyiremo si Nyiramenyo se we wiwe, si umugore we. Amenyo bakanyita ngo iki, ariko chéri wanjye twakundanye Chéri. kubera aya menyo. Reka nkwereke noneho. Neza Reka gukunda. uzagera kwa Icyo muganga yankundiye. bakoresha ipesi. Araje avuye ko ari bayakure prank. atatu. Uyu ni Baranzi. Abasozi aba mu Gashyekero. Yitwa Jeannette. Ni indaya. Nyiramenyo. Ariko nyine ko ngiye kukugura andi. Ngiye kumugura andi menyo. Nagukunda. Nagukunda. Yego, aragukunda. Wansoma basi. Aha! Bravo, bravo! Ninde ubikoze? Ninde ubikoze? Jya kuyanywa rero, jya vuba vuba. Ni ukuri turamanuka, ngende mfate ikirahure nyakuvomero yanywa nako nyayori. Indaya mu Gashyekero nayo. Kandi birimo ko Anari umugore wawe. Nanjye nari nabibonye ndumirwa ukuntu ahubwo abavuga ngo Nyiramenyo ngo si umugore wanjye, ngo ndamwanga, ngo Nyiramenyo ngo na nubwo yanambyanzana n'impanga. Warabivuze n'amaso yawe nako n'amatwi yawe. Arangije njye natungwe no kubona ndimo ndabona ifoto arimo arasoma Nyiramenyo, ariko abashusho medias agahinda baba mushaka kudutera. Umugore wanjye arimo amasanzire. Nose ko icyo wasomye Nyiramenyo, kandi hano bari kuvuga ngo chéri, ngo ndagukunda, nawe ukavuga ngo uramukunda. Noneho pasi kugira ngo ubyemere, bano bantu b'abashusho medias, ni ukuvuga ngo we akora akantu kari blague, we azi ngo ni ibintu birangiriye aho ngaho, isi yose ikakuboneka kota. Nk'ubu nta hantu uzongera kuvuga ko Nyiramenyo turi umugore wawe waramusomye. Hanyuma uwo Delphine we rero, Delphine ubwo si umushyashya? Yego, Delphine. Delphine ni Ni umushyashya. nabwo bwa mbere mwumvishe mu matwi Mama yanjye. Queen none. Mama Queen we ni umugore mukuru w'isezerano. Kweke. Ariko buriya Harya Nzovu Mama Queen si umwe umukubita? Niwe wanamubyariye, ariko mama wazanyeretse Mama Queen, bro. Mama Queen ari Mageragere. Nese wa wundi wakubyariye Sandrine? Sandrine. Mama Sandra, buriya Mama Sandrine ndamwikunda, sindanamubona pe. Umugore wa Nzovu, ayo mahabara yose, abo bagore b'abahahano bose narababonye, abo banoza, abo barimo kuva ba Nyiramenyo. Nyiramenyo namubonye hariya kwa Noza, kwa Kimasa, nako kwa mugore wa mugabo dukoresha ibiganiro bamwita Pasiteri Kimasa. Manasi. Manasi ya yawe namwise. Azakwica none. Gripo ahubwo ndamutwikiye pasi ipasiteri Kimasa arahibwa aragoromanye. Manasi azaguturitsa none. Urumva? Abajita ugize abagore nk'abantu wahita wipfira. Njyewe mu bintu ninya mu buzima bwanjye Abagore. ninya sida pe, njyewe kugira Ariko buriya Nzovu ntabwo urwaye. Nzovu Ntabwo urwaye. Nzovu. Aho sidiba simageze. Nyine ntabwo urwaye. Sindwaye. Aho sida iba? Narwaye Aho tifoyide. sida iba? Nagahageza umva, ariko iryo jambo chéri ako pasi Turamupima, wibagiwe ya gahunda. Turagupima Nzovu. Aravuze ngo ngaho sidiri ngo ntago ajya ahageza. None sida ibiri hehe? Ibiri mu mutwe cyangwa Turagupima. Nanjye barampima. Turazifite. Nanjye barampima, umva, nanjye barampima, ariko Imana imbabare sinsange naranduye we. Ayiwe yo ba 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 ba, Imana imbabarire zasanga ndi muzima. Sindwaye. Nzovu, urarwaye nturwaye? Imana imbabarire sange ndi muzima we. Oya, Reka oya, turebe. oya, Arahiye we. Fasha guteka. Arahiye, arahiye we, arahiye, amasita zirabonetse we, arahiye ye. Bakaba bagiye kumpima. Reba. Have. Baza jitafu, baza jitafu. Mana imbabarire, Mana yanjye umbabarire, umbabarire sange ndi muzima, kuko ndamutse nsanze naranduye, by the way. Ah, ni gatoya, ntabwo kakurya. Urabigira ibanga, ariko wabigira ibanga. Ndabigira ibanga. Banza jitafu, banza Nyine jitafu. ndamubanza, buretse ngurura Banza agati, buretse jitafu, ngurura agati. banza jitafu. Tereke hisi. Jitafu. Sawa. Banza Okay. jitafu. Twagiye rero muganga. Baza jitafu, ntuvuge uko bimeze, ariko uratumenya. Oya, suvuze ko uri muzima se? Ndi muzima, banza jitafu. Mwese ko ndi bubakore. Muhagarare mwitegereza agakiza mbazaniye. Aratiti. Ku rugo rutare. Aratiti. Niyo nzubakiye inzu. Manisha byose Imana. Kandi amarembo Aho sida ibasimageza y'ikuzimu. nta sida ngomba kuboneka. Ariko Imana isanze naranduye nahita niyahura. Banza upeje. Nyabugogo ahubwo mumamagara umumotari. Akantu kamwe kazamo umutuku. Reka. Iyo harimo kamwe ntabwo uba urwaye. Tubiri uba wanduye. Iyo harimo tubiri uba urwaye. Hagati ya Jitafu na Nzovu. Turaje turebe. Uratubivuga neza. Jitafu we urapfuye. Ayiwe! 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 Jitafu. Hano dufite umuganga wagiye. Ndi umuganga ngewe. Wararangiye. Jitafu ba Nyiranzage. Akandi ejo bundi umukobwa twahuye ntabwo Imana imbabarire nsange. Ese Nzovu ujya kwa Jitafu nta mukobwa wahasanze kutari kuzinda. Nahasanze Puridasi. Ariko wasanga ndi na muzima. Jitafu ni muzima. Nahasanze Puridasi. Ariko iwanjye na Puridasi wabo. Ubwo niyo mpamvu turi busange urwaye rero niba iwawe nta Puridasi zihaba. Uri muzima. Baradupimye. Ayiwe! Ibyo twigize reka turebe yariya, reka turebe inzovu inzovu bagiye kwipima, reka turebe Jitafu yarahiye ni muzima, Imana imbabare nsange nako ndi muzima naranduye, reka turebe inzovu hariya arimo gukina ku mwanya wa kabiri, inzovu irahiye, reka turebe hari inzovu, inzovu nyine isi igiye kutubona nyine harahiye mwe ariko wambure koko zana ariko tugira Delphina we ndapfuye we, Delphina mama queen we, mama queen we ndapfuye we, mama queen ari mageragere wanyanduje sida ndasenga Imana ibayimbonemo kandi bucya agashi ega we Nzovu ifite n'amaraso menshi yeba ngewe kuzuko none kujya pasi ava kuteka neza bagukireho sida we Inzovu ishaka kwigira umusaza nongera nimubivuga mu kiganiro we Jitafu we sawa ko ndamaraso arimo gushashagirana cyane mana nkunda ni agasiba akiri hanagura nsanga agakoni kamwe hagiye ngo arimo dukoni tubiri barahiye buretse ngusobanurire Jitafu ndetse nigurikese ya nose nsanga narwaye nge nisanga naranduye urabivuga ku mugaragaro tubivuga ku mugaragaro kandi abanyamakuru ntacyo babahisha imibereho yacu baba bayizi uko twirirwa uko turara si wavuze ko bivuge no kuri kw'Imana twagiye Jitafu n'uyu nguyu inzovu none reka uze gufata ka Jitafu kagira ka nzovu buri muntu n'uruhande rwe Jitafu ari hano noneho mba nkubwire ayiwe iyo harimo tubiri hano hasi no hejuru uba waranduye kamwe uri muzima tubiri so birebera he dore kamwe karaza hano akandi kaza hano ni nabwo bwa mbere ibintu giye waze tubiri reka turebe rero ibyanjye ko pasi ubusanzwe naranduye wabigira ibanga chérie mbwiza ukuri kandi biri kuri kamera ibyanjye ko birimo kwirukanka ya baba reka turebe kwa nzovu hariya inzovu hariya igiye gushya reka turebe inzovu na Jitafu reka turebe hariya biragenda bite inzovu irahiye birimo biramanuka tapinga kwa nzovu inzovu irimo iratitira hariya reka turebe Jitafu hariya Jitafu ni muzima buretse ubugaruye kuri nzovu tuba tureba ubwoba afite utunoza udupimo turatugarukaho mu kanya bimaze kugaragara. Ngende umusirikare ndamutse naranduye nakwiyakira. Ariko ndamutse nsanze nakwanika Jita nsanze naranduye mana yanjye guhera nona nakongera ngahita nsubira nkongera Jita kuko bitamanuka cyane wasanga ndi muzima. Dore ngo utu dukoni turi kuzamo dore ngo turi kugenda tuza. Wambabare koko wambabare ako Nzovu tuvugisha uvugisha ukuri. Hano ndabona agakoni dore ngaka kari kuza ari kamwe kamwe. Nzovu vugisha ukuri uheruka gukora Jitafu ni muzima mana ariko nsanze naranduye mana buriya kurongora na Prudence ntabwo aba ari imibonano mpuzabitsina ikingiye isabwa kubanza ukabisengera ukambara ako kavuna amaheto warangiza ukambara ubundi ugategereza gukora kw'Imana. Buriya pasi umusambanyi wa nyawe uzakubwira ko ari umusambanyi wabigize umwuga agendana agakingirizo kandi ngo ntakafite. Oya ntajye. mpaka bivuge byose, nanjye nusanga narahiye ubivuge. Noneho reka nkubwire ukuntu tugiye kubigenza. N'umukobwa ari kuzarongora, nawe ukeneye kuzarongora. Ako se nawe uracyakomeje kuba azakurongora? Amaso ko yabaye menshi. Ni uburwayi. Hehe! No kugira ngo uretse mbereke ibintu tujya gukora. Yego. Gita, tugiye kuguheraho, ugiye kwiruhutsa, tubare inshuro 5. Wiruhutse uhite ukana, kuko ibisubizo byawe wowe bigiye kuza. Noneho nusoza hahite hajyaho Nzovu. Nawe afunga amaso nk'iminota Njye nk'amasegonda angahe. Naranduye, nta sida ntayo mfite. Twagiye, Gita, tangira. Iruhutse. Iruhutse wowe, sinzira, tugiye kubara wiruhutse, ibari. Kanyange yaramwanduje. Inyange yanyanduje, nayikupita nahita ngenda nkayipfumura. Uff, man, njye si ugukubeshya, ndamutse nsanze naranduye. Karacyari kamwe, ndetse turaje turebe. Ntabwo turaza. Oya, buretse kureba. Ntabwo ndi Iruhutse, burebe. Humiriza, wiruhutse, wiruhutse. Cyo kora nsa nkanduye, byari ibibazo kunkoresha Prudence. Ntayo ukoresha. Njyewe Bivuze ko ushokera. ngiye kujya nabyemeye, ngenda mu rusengero njyanamo Prudence, Mana yanjye, sida Ndashobora naba narayikuye mu mbabarira. biti. Ndamutse Mbabarira. nsanze naranduye pasi, iyi sida ntabwo nakwemera ko nayikuye mu mibonano mpuzabitsina. Naba narayikuye Reka muri no resitora. kureba. Ahubwo aha umuntu ungaburira najya kumurega, ntabwo nawe bishoboka na bamutuka. jamais, no, ntabwo bishoboka. Nzovu niwe ugiye kwipfuka, reka Yego. nanjye nkwe kuri fanta. Yego. Mansha byose. Nimuhinde udupima twacu ngo mufate akanzavu mukagira akatavu, nyamuneka umukameramani aturebere. Akanyina. Oya, Nzovu, nawe gira, nawe ipfuke, ipfuke nawe. Ipfuke. Masha yose. Wiruhutse. Bana. Uvuga ati ndahiye, Ndakwinginze. ndanatokombeye, mfite Aho ubwoba ko aho njya se gusanga diri, naranduye. simageza. Ariko Mana yanjye, ni ukuri, ni ukuri, ni ukuri, nisanga nanduye, ndetse nimanika, ndetse njya mu mugozi. Nase kuri Ntabwo kureba, nabyumva ibyo, ntabwo kubera bishoboka. Inzovu yanduye, ntabwo njye naba njye ndi muzima, ntabwo bishoboka, ntabwo Mansha nabishoboka. byose, mana nkunda aho Iya, niba abakobwa ba Nyiramenya ngo guhura nabo. Bumeze gutya. Bakanyanya. Ayiwe, bakakanye babita kasamutwe, ayi Mana. Twaje. Pasi, ntuduhindurire Natwe. ngo ufate aka pasi ukagira aka jitavu, nyamuneka. Ndakemuka koni kamwe. Uretse nyine no si yari yashize. Wireba wowe. Uretse. Ahubwo avuga ngo Uretse n'abarebye ku ruhande. Njyewe ntabwo ndimo Urebye pasi ku njyewe no ruhande. kuri kamera barimo barabireba, nagezeyo amahoro, ndimo ndasinzira neza Warangije cyane. se? Ahubwo mutubwire, birimo biraba cyangwa ntabwo biraba, ibintu bamaze kubireba neza. Ariko pasi, njyewe mfite ubwoba ko nindamuka asanze naranduye, uriya Kanyange ndahita njya kumufungisha, ntabwo ari buncikire ijoro. Twagiye, rimwe, uretse ushyize umutwe hano, Nzovu, rimwe, kabiri, gatatu, kane, Batuguranye. gatanu. Ngaho nimukanure, buri wese arebe ibisubizo. Ndi muzima, si kamwe se? Inzovu yarahiye. Gute? I o i o, nibyo. Reka turebe. Muganga yatubwiye ko harimo utuntu tubiri aba yahiye, none jita harimo akantu kamwe, inzovu urahiye, Mana we. Urabeshya. Ayiwe data we, inzovu irahiye we. Ntabwo Inzovu mwegera. Twari tubiri, Nzovu. Koshya ni iki? Ayiwe data we. Urongera Ayiwe. Ni akangaka n'akase? Oya, None se- kanakwasi. Hano urabona aho ko karimo kano hano, dore ni hasi na hano. Yewe. Ndetse koko murabeshya, murabeshya. Reka tubirebe kuntu uza kuri telefone. Murabeshya. Si udukoni tubiri twa tumfashije. Yewe data we, inzovu urabyacyute kuba waranduye sida wowe, Nzovu ba Nyiramenyo barahiye. Reka turebe. Ayiwe. Waranduye. Ayiwe data we. Oya. Ayiwe, ariko Imana ishimwe kuba ndi muzima. Njye Imana ndi ishimwe muzima. nubwo Nzovu yarwaye sida, ariko agomba gutangira imiti nonaha. Sha, wabaye uretse Kandi birimo biragaragara, ndimo ndabibona. Ngiye kwiyahura none. Oya, ntiwiyahure. Kose babureka, nawe tubanze turebe. Ntiwiyahure. Ibintu barabeshya. Reba hano haranditse, uzi gusoma HIV, uzi icyo bisobanura? Gute? HIV nyine ni bya ni cya ni ya Dore ndwara hano. yigendera. Oya. Dore hano nyine iyo hariho udukoni tubiri hasi no hejuru, uri kumva? Kandi njye ndi muzima. Uri muzima gute se guhura na ba Nyiramenyo bariya? Gute? Ba Nyiramenyo bari abarufosina, sinzi banuza ba Mukandori, bari aba Maritazari, bari ba Maritazari, Ntabwo ugahura na banu bafite. na bari ba Hano ba hariho Dorasera. Uri kumva hano hariho Ahubwo udukoni tubiri. agapimo kanjye Dore ngaka. we warahiye, ndagukarabye. Inzovu Inzovu siko ngize ubwoba gusa rero ariko kuba Cyane umva iki? pasi, tubigira ibanga, tubigira ibanga. Shama, uraba utaburi kubikodinga. We Ntabwo naranduye, genda. Ibi bintu Aho sida iba ntahageza. Utahageze se kanone ibi ngibi kandi birimo kugaragara. Nzovu zikuri kubigira ibintu byoroshye. Ahubwo uyu ngubu reka nkubwire. Icyaha do. Inzovu buriya ikintu twamubwira cyo ni ikintu kimwe. Guhera nonaha niyakire, ahubwo iyo umuntu amaze iyo mumaze gusanga Urabeshya. umuntu yaranduye, ni iyihe nama mumugira kugira ngo amaze kumenya ukuntu yitwara mu gihe muri ubwo bwandu? Twongere dufate amaraso. Nta tundi mfite, nazanye tubiri. Ibi birabeshya. Ntago bibeshya. Uzi ko ejo nagiye kwipimisha kwa Andi igikoni. wavuze ko udaheruka Ubwo rero niyo wagiye kwipimisha amezi Nijoro 3 wari uri kumwe- atararangira. Nijoro wari kumwe nande? Na Delphine. Aha, ejo bundi ari Delphine kumwe wenyine. nande? Na Kamariza. Ah, no, ahubwo se utagiye kure pasi, ejo bundi yari ari kumwe na Kamariza, avuye kuri Kamariza agiye kuri kwa buriya Inzovu ifite abagore benshi. Nose Nzovu abagore bose bazenguruka utikinga. Wanjye ndi muzima. Kandi Nzovu urimo urabigira ibyo. Urabikeresha. Kuko ndi muzima. Oya. None singibi sinabibasobanuriye tujya gutangira. Umpimye. Reba, reba. Umpimye namwe nose nyinshi cyane. Ariko se None se none si zigaragaza ko zigaragaza ubwandu? Ahubwo wowe umubaza ati ese nyuma y'uko umuntu yandura hakorwa iki, bigenda bite, nakwitwara gute, nakora iki, nabigenza gute? Aho se uyu ni muzima murusha ko yagiye mu nda bakanyange ajya muri banuza ba Nyiranzara. Pasi, Ariko ntabwo akurusha Nzovu, ntabwo Nzovu wowe reba kano kanya, ubu kano kanya ufite abagore barenga 12, harimo Nyiramenyo, harimo Mama Sandrine, harimo bari abantu Mama Sandrine umubare. Oya, uriya ni Mama umugore Sandrine mukuru, ni umugore w'isezerano. Ahubwo ndi Aba bandi ni Oya abahahana. bara Mama Nyiramenyo, Queen. Mama Queen, yego. Delphina, harya Ba Yvonne abo ngabo, harya wa wundi ba Mukandori, ba Nyiranzage, Nijoro wabonanye na bangahe? Urabeshya. Singibi nakubwiye ngo ukijya Oya, kwitangira. aho sida iba simpageze. Urahageze ntabwo nase ubu ngubu aka kantu ni akandi. Ariko Nzovu Ngenda rero uri kubigira byanga. ibintu byoroshye. Ibyo bintu urambeshya. Oya, andiye urwara. Ah, oya oya oya, umukameramani abareba hariya, umukameramani abareba. Nzovu niba waranduye saba ujye Ntabwo usabe inama nanduye. za muganga, Ntabwo nanduye. utangire nonaha. Byerekane neza Nzovu, wavuze ngo umuntu turi busange ayifite. Mbireke se iki se wavuze ngo umuntu dusanga ayifite tumwanike. Akanjye. Akanjye naka. Akaba ni kano kariho tubiri. Nako. Twara indwara, mereza imbaho yanjye. Twara. Uranga. Ehe! Ehehe! Ehehe! Inzovu nabikubwiye, nakubwiye igihe ugenda na prudence. Uribuka inzovu Basi se ufite agapuridanse aho ngaho. Buriya niwe nasuye mu rugo masaya perezida. Ya, bigare niyo mpamvu basanze ndi muzima. Wabibonye Niyo mpamvu pasi? ari muzima. Niyo mpamvu usanze ndi Ariko Nzovu muzima. reka nkubwize ukuri rero. Sibyo nushaka ariko iyo ufashe imiti hakiri kare nta kintu gutwara. Nase njye naranduye. Kandi ari ngibi. Buriya pasi ikintu gihari umuntu Inzovu niba Inzovu aramutse asanze ibintu byarabaye, nagerageze kwakira ibibaye, ahubwo avuga ati ese nyuma y'uko ibi bintu biba ngiye Sigaye gukora se iki? amaraso yawe. Ugomba gukurikiza inama za Za muganga, muganga. please. Ntabwo wemerewe kongera gukora imibonano mpuzabitsina, kuko niba nawe gufata wasamanye n'undi mukobwa Yari sida uzaba urimo ndwaye. gukwirakwiza sida, kandi gukwirakwiza sida biri mu bigize Nta sida icyaha. ndwaye. Urayirwaye, ibipimo Nzovu birimo kamubwire. bigaragaza. Ibipimo byabigaragaje. Mana we. Mana. Umva, Njye nagiye. Nta sida ndwaye mwabyohemwe. Nzovu urarwaye. Sheri nacyo. Akira akira Nzovu do. Njye nashoje. Bagupimye basangamo Ni marikeri twashyizeho ngwino. Ndwaye sida da. Barabeshya. Yumva atagera atarwa imbere y'Imana. Barabeshya. Afite umuriro, dore uriya mukobwa urimo kumukora ngo yumve ko afite umuriro. Ni ukuri nta Watangiye sida no kuzana ndwaye. umuriro. Soza soza soza. Ahubwo hari Aho sida iba ntabwo njya amageza. Ngaho ngwino nkubwire. Nzovu uri Ese muzima. wari uzi ko nzafata Nakubwiye ngo ujye imiti? ku ruhande Ese wari uzi cyangwa ko ujye y'umutuku. Ndi muzima. Uri muzima nakubwiye. Ndetse ko pasi usanzwe twese Ni turi marikeri Yaba twashyizeho ajyanye nyine dore ni kugira ngo tubone y'umutuku uko kugira ngo Koshya ni iki? Yesu we. Inzovu yari Iyo Mana dusenga irakomeye, niyo Mana itabura guseruka. Inzovu we pip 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 pip. Nta sida njyewe ndwaye. Pip pip pip, halelu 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 halelu, gatemo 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 gatemo. Akoze. Gri- po. Afite sida yakamwana afite sida zingahe? Yegora. Yego. Kubera iki? Ari wowe ako Yaba afite sida mahano. Twahuje umugore Gisenyi. Muramagusangira n'umugore. Eh. Alo. Ni sawa, ni sawa, ndi mu kiganiro, mu munota umwe ndaje ngo uhamagare wa mfura we. Alright. Ko wari urize, dore n'uyu nguyu, reka nkagushyirire. Ukashyize se koko? Reka ntugashyire buriya ko ese ntabwo uzi kugira. Nagize ngo Twabeshyaga. Wow, inzovu yatangiye ibiti bayisukira wagwana puri po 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 po, inzovu yari hariya. Ariko inzovu ujya Niba hari wikingira ikintu abantu bose ku isi batinya, pasi buriya nubwo tubiriya bintu biryoha pe, nta n'ikintu Biryoha birya. kiryoha nkabyo, ariko biryoha. Ariko njye nanduye, nabyemera. Mbega ibivuna amahera! None se ko usanze uri muzima, wakihanganya ukajya wikingira nzovu? Mana ushobora byose, Mana nkunda, ndi umusambanyi. Ntabwo ndenda y'umugabo. Usaba Imana imbabazi, urinda y'umugabo. Ngaho tangira isengesho ryawe. Uvuga Utwo ati nzi ko mama kuri nawe wanyanduje. Sanze ndi muzima. Amina. Mana ushobora byose, umunyamakuru nta kantu yakoze ashyiraho umutuku ibiri, ndi muzima. Okay, nanjye reka nshimire Imana. Mana waremye isuka arema nijoro, nari nzi neza ko Iyi ni indaya. Ari sida yigendera. Ariko nsaza ndi muzima. Oya, buriya nshobora no kubivuga mu gihe cy'ubuhanuzi, bro. Ahantu muri Byose. hoteli, wibuke ko hari abantu baryamye. Hoteli. Ya, ni ukuvuga ngo rero Umugore wanjye baramujyanye. Bamujyanye kuri hoteli, kuri hoteli, kuri Giriti Hoteli baramujyana. Reka bamujyane. Ariko utumye mva mu mavuta, Mana ndagushimira. Kubatizwa, arasenga, yarangiza agaca isengesho mo hagati, akajya mu ndirimbo nk'izo ngizo. Ya, warangwesheje. Ibimenyetso byikuye ku mutwe. Mana rema isuka Sida ya nijoro, bagusanzemo. ndagushimiye ko kuri muzima, ndagushimiye Mana ko turi bazima. Haleluya. Nari nzi ko Gitafu n'inzovu twahiye, none dusanze turi Turi bazima. bazima. Twakoreye za Sodoma hariya, twirwa tujya mu biro, Gashyekero. tujya mu marobo, ariko Mana we, Korodoro. dusanze turi bazima. Za korodoro twagiyeyo, Yari icyoyo. twajyaga dusangira umugore njye n'inzovu, tugakora amabara, Haleluya. tukamanuka za bangu, ariko dusanze turi bazima. Haleluya. Icyubahiro ni icyawe, Mana yanjye. Aleluya. Akagahe dusigaranye, ubane natwe mu bihe byose, Mana. Inzovu, ntabwo nzongera gusangira nawe umugore, ariko Imana ibane natwe muri byose, amen. Twashoje. Ya ndwara. So guys, mwakoze kubana natwe, byari ibyo nako kantu twari tubafitiye uyu munsi. Uko biri kose nta muntu utagira ubwoba bwa sida. Wabagira inama n'urubyiruko? Inama nabagira urubyiruko, ubundi iteka n'iteka iyo umuntu ajya gukora biriya bintu, burangiye nabonye iyo umuntu arimo gukora, iyo ugiye gukora sex, ahantu burya ntabwo uba uhabona, nta toroshi, ntabwo ushobora gufata itoroshi ngo uhaboneshe gutyo ngo Ese iyo uhabone. ugiye gukora sex, itara riba ryaka cyangwa urabanza ukarizima? Njye nkunda kubikora itara ryaka, mba ngira ngo murebe neza bya nyabyo, ndebe umuntu turi kumwe nawe niba atari hari ukuntu umukobwa aza ari umukobwa, mu kanyuma ukaba yahinduka. Urumva nyine njyewe ntabwo nshobora kubikora iyo itara riri nyine. Njyewe ku bwanjye, ukuntu mbikunda njyewe ku bwanjye, n'amatara yose, niyo ni umukobwa ari bunsure, nshaka nk'amatara 10 nkanayatira no mu baturanyi, ku buryo ncana inzu yose ikabibona. Ndabikunda cyane, nkunda kumubona nyine, kubona nyine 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 amata hari urumuri. Ntabwo ibintu bikorwa mu mwijima, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo hanze haba abarozi, abapfumu n'abapfumaguzi. Ni ukuvuga ngo rero iyo wajya gukora biriya bintu, ni ibintu biba byejejwe, kuko ni ibintu byejejwe n'Imana biriya bintu, kugira ngo n'umuntu muzima ukora imibonano mpuzabitsina aba afite amahirwe menshi yo kuzagera mu ijuru, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo umusore wese uzabona amahirwe yo kujya mu ijuru, ngo Imana igihembo cya mbere izamuhemba abagore batatu b'amasugi. Ku mukobwa mwiza nawe witwaye neza akajya mu ijuru akagirayo amahoro, ayiwe data we! None ko abakobwa bakundaga abagabo cyangwa se badakunda abagabo, Imana izajya gucangiremo itugukubita nk'abagabo 10 bagomba kujya bagukubita keya za buri munsi zihoraho, umwe ahava undi ahinjira. Ayiwe data! Ariko pasi, niba ubyumva neza, vugira amen. Amen. Amina. Kagira igare kabisa, Jita. Ni uko nawe urakagira moto wa mukobwa mwiza. Murakoze, bye, mwirirwe. Alright, gri po zimya kamera.